Reka nongere mbasuhuze kandi mbaye ikaze mwese mukunda makuru n'ibiganiro byacu kuri uyu muyoboro wa YouTube witwa Ibiyaga Bigari TV. Tubageza amakuru ya politiki, diplomasi, intambara ndetse n'amakuru ajyanye n'ubutasi, tukibanda mu karere k'Ibiyaga Bigari. Turacyari mu masaha y'igitondo ku munsi wa gatanu w'icyumweru itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024. Twihuse reka tubagezeho iyi nkuru igaragaza uburyo retired General James Kabarebe yakomoje mu biganiro bye yakomaje ku mutwe nyeshyamba M23. Yavuze iki bakunzi bacu? Dore ko yavuze no ku bantu barwanya M23 ndetse akabavuze byinshi kuri uyu mutwe nyeshyamba M23. Nibyo njye kukugezaho. Dore ko le General Retired James Kabarebe yavuze ko abarwanya umutwe nyeshyamba M23 bahuriye ku ngengabitekerezo yo kwanga umututsi. Umunyamabanga wa leta ushinzwe gutwererana bw'akarere muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga General Retired James Kabarebe yashimangiye ko iyo witegereje usanga barwanya umutwe wa M23 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo usanga bahuriye ku ngengabitekerezo yo kwanga abatutsi. N'ingengabitekerezo yagarutseho kuri muri iki cyumweru kuri uyu wa gatatu tariki 29 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka w'2024, ubwo abakozi n'abayobozi ba Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga n'abibiro by'umuvugizi wa guverinoma bahuriraga mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. General Retired James Kabarebe ni umwe mu batanze ikiganiro cyagarutse ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi yo mu mwaka w'1994, cyane cyane ubutwari bw'ingabo zahoze ari za RPA zayihagaritse. Yabwiye abari bari muri uyu muhango ko kimwe mu bintu bigoranye kurandura ari ingengabitekerezo ya Jenoside, ashimangira ko nta watekerezaga ko mu myaka 30 hari abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bazicwa kubera uko bavutse. Yagize ati "Urebye uko bihagaze uyu munsi nyuma y'imyaka 30 ntabaruzi ko ingengabitekerezo ya Jenoside izagira gutya ikavumbukira hano hirya mu baturanyi ni kuvuga muri Kongo n'ubukana nk'ubwo yari ifite mu mwaka w'1994. Icyo ni kikwereka ko igihari rwose. Ntabaruzi ko abayirengagije icyo gihe bakanga gutabara Abanyarwanda uko bifashe icyo gihe ari nako bakomeza kwifatanya nyuma y'imyaka 30 ishize. Ibintu bigaragarira mu bibera hariya hakurya muri Kongo Kinshasa." Yakomeje avuga ko Jenoside yo mu Rwanda iyo ntabwo ngo izongera, ariko urugamba rwo kurwanya ingengabitekerezo rwo ruzakomeza igihe icyo ari cyo cyose. Nyuma y'imyaka 30 ishusho dufite mu baturanyi itugaragariza ko ikibazo ntaho cyagiye. Abakoze Jenoside baracyahari, bafite imbunda baracyakomeza no kuzihabwa, ndetse baracyafite n'umugambi wo gukora Jenoside. Uretse Abanyarwanda bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ndetse bagahungira muri Congo, kuri ubu bakaba bafite n'umugambi wo kwikomeza. General Retired Kabarebe yagaragaje ko n'ababafashije bo muri aka karere nabo batarahinduka. Yagaragaje ko hari igihugu cy'igituranyi atavuze izina cyagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, bigaragara ko imyitwarire yacyo uyu munsi ikiganisha muri uwo mujyo. Yagize ati "N'abandi bafatanyije muri aka karere noneho barabasanze ku mugaragaro. Ni ibintu bizwi, ntabwo ari ibanga. Hari abantu bari hano nk'impunzi zari mu nkambi z'impunzi z'abaturanyi mu Mutara, za Mimuri, Rukomo, Ririma, mu Mayaga, Nyamagabe, aba bose mu nkiko gacaca zabaye hano. Hari abantu 360 bakatiwe n'inkiko gacaca bikindi gihugu duturanye. Bamwe muri bo ni abayobozi iyo babonye uyu munsi bitabira igikorwa cy'ubwicanyi cya Jenoside kiri hakurya mu gihugu duturanye, bigaragaza urwo ruhererekane rw'ingengabitekerezo n'ibyaha bakoze. Abarwanya M23 bahuriye ku kwanga Abatutsi, niko General Retired James Kabarebe yavuze. General Retired James Kabarebe yagaragaje ko kimwe mu bintu biteye inkeke ari uburyo abantu birengagije ikibazo cya M23 kandi cyumvikana cyane ko barwanira ubuzima n'uburenganzira byabo. Yagize ati "Iyo ubona bariya abantu bose barwanya abitwa M23, M23 irwanira iki? Irwanira kubaho gusa. Ni nko kuvuga ngo turarwana ngo tubeho, tugire aho twita iwacu, tuve mu buhunzi bw'imyaka 30 ariko tureke no kwicwa. Kwicwa kwabo kwaravuzwe, kwamaramajwe kuri za YouTube, kwamamajwe kuri za YouTube mu mashusho
abo bicaga abo batwikaga abo baryaga ni ibintu biri kumugaragaro ukibaza uti ese aba bose isi yose ibyo ntabyo ibona irabibona ese kuki byirengagiza kubi byirengagiza rero nicyo nicyo gikwiriye kudukangura nk'abanyarwanda kuko twiraye twagira ibibazo kugeza ubu bimwe mu bihugu bifatanya n'ingabo za Kongo mu rugamba rwo kurwanya M23 ku isonga hasi igihugu cy'u Burundi na Afrika y'Epfo nubwo General Retired James Kabarebe nta gihugu nyirizina yigeze atunga rutoki yagaragaje ko ibihugu byose ariko sa byakoze nkana bijya kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Kongo ati yurebye ibihugu byaje mu kibazo cyo burasirazuba bwa Kongo ngo bije gutabara Kongo ese buri kimwe muri byo ukibaje uti ujya kohereza ingabo wibajije niba Kongo ifatanya na FDLR yakoze genocide mu Rwanda niba se warabyibajije ugasanga ari byo kuki wohereje ingabo zawe gufatanya na Kongo kurwanya abicwa icyo gikwiriye kudutera impungenge ariko bakabyoroshya bakavuga ngo twohereje ingabo mu bufatanye n'imibanire hagati yacu na Kongo oya ntabwo ari byo ukwiriye kwibaza uti se abo ngo bararwanya barimo baricwa General Retired James Kabarebe yakomeje avuga ko yurebye ibi bihugu byose birwanya M23 usanga bihuriye ku ngengabitekerezo yo kwanga abatutsi yagize ati ikindi dukwiriye kwitondera nuko iyo urebye bari abantu bose barwana bishyize hamwe ngo bararwanya M23 bose ikibahuza icyo bahuriyeho bari bose bahuriye ku ngengabitekerezo ya genocide ingengabitekerezo yo kwanga umututsi ni nacyo kibashyize hamwe niyo leta ikoresha mu kuzana inshuti zose kuzana n'abaturanyi ngayo amagambo yatangajwe na General Retired James Kabarebe wagaragaje byinshi bikomeye cyane wagaragaje ko by'umwihariko kuri uyu mutwe w'inyeshyamba wa M23 wagaragaje ko abawurwanya ari abashyigikiye ndetse n'abafite ingengabitekerezo ya genocide Retired James Kabarebe yagize ati yubona bari abantu bose barwanya bitwa M23 yagize ati M23 irwanira iki irarwanira kubaho gusa nko kuvuga ngo turarwana ngo tubeho tugire aho twita iwacu tuve mu buhunzi bw'imyaka 30 ariko tureke no kwicwa kwicwa kwabo kwaravuzwe kwaramamajwe kuri za YouTube mu mashusho abo bicaga abo batwikaga abo baryaga ni ibintu biri ku mugaragaro ukibaza uti se aba bose isi yose ibyo ntabyo ibona irabibona ese kuki byirengagiza kuba byirengagiza rero nicyo gikwiriye kudukangura nk'abanyarwanda kuko twiraye twagira ibibazo ngayo amagambo ya General Retired James Kabarebe muzi wabaye umusirikare ukomeye cyane ubu ngo akaba ari mu kiruhuko cy'izabukuru ariko kandi ubu ngubu akaba yararagijwe cyangwa ari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ibikorwa bya Afrika y'Iburasirazuba ndakubutsa ko uyu nguyu General Retired James Kabarebe yabaye n'umujyanama wa Perezida Kagame mu bijyanye n'igisirikare akaba afite ibigwi n'amateka bikomeye cyane mu bijyanye n'igisirikare n'urugamba murabizi ko yigeze no kuba umugabo w'ingabo z'igihugu cya Congo Kinshasa mu gihe Laurent Désiré Kabila yafataga ubutegetsi muri Congo bakunzi bacu turabashimiye umuyoboro wacu twa Ibiyaga Bigari TV jya munsi video kandi subscribe maze ujye ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu bya buri kanya wajye umpa ibitekerezo ndagushimiye naha mukanya muzindi nkuru zitandukanye.